reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane udahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi aho urereye hose waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka twifurize gukomeza kugubwa neza cyane. None reka tubone no kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none inshuti mukundwa. Rero nyemerera turebere hamwe izi breaking news natwe n'amakuru mashya arimo aratugeraho muri kano kanya. Ni inkuru y'incamugongo, ni inkuru y'incamugongo yakomeje kugenda igarukaho cyane mu karere ka Gatsibo, ikaba yumvikanye mu karere ka Gatsibo aho abanyerondo bagiye gutabara abarwanaga, umwe agahita ahasiga ubuzima. Urupfu rw'uyu munyerondo rwabaye mu ijoro ryo kuwa gatandatu tariki ya 19 ukwakira umwaka wa 2024 nk'uko byakomeje kugenda bigarukwaho haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ushobora kwibaza utese nyuma y'uko uyu munyerondo yicwa agiye gutabara aho umugore n'umugabo bari kurwana, haba haje kuba hakurikiraho iki? Ese ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo bwo bwaba butangaza iki ku rupfu rw'uyu munyerondo? Ese abandi banyerondo bari kumwe n'uyu mugabo bo baba barahagana hehe igihe bari bagiye gutabara? Byose rero ukomeje kwibaza, uraje ubisobanukirwe muri iyi nkuru ya none. Turagusaba kudutega amatwi ukagera ku musozo w'iyi nkuru kugira ngo uze gusobanukirwa neza iby'aya amakuru. Mbere y'uko tugaruka kuri aya makuru ku buryo burambuye, reka tugusabe gukanda kuri sabone cyangwa se subscribe, ntibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo nizujya dushyiraho amakuru notification ujye uzibonere mu bambere inkuru zacu ujye uzikurikirana gatanu kuri gatanu. Nkwayika tuzatinze rero, reka twanzikire muri kano karere ka Gatsibo. Ni abanyerondo bagiye gutabara barwanaga, umwe agahita ahasiga ubuzima. Uko biri kugarukaho mu ijoro ryo kuwa gatandatu tariki ya 19 ukwakira umwaka wa 2024 rishyira ku cyumweru dusoje, nibwo Nzabandora Cyprien kimwe n'abandi bari ku irondo mu mudugudu wa Nyagisozi, akagari ka Nyagisozi, umurenge wa Kageyo aho mu karere ka Gatsibo, akaba yishwe rero nyuma y'uko bumvise Iradukunda Claude ndetse n'umugore we witwa Marie Rose barimo kurwana, baza gutabara maze uyu mugabo amutera icyuma. Birumvikana ko rero uyu mugabo wari urimo ararwana n'umugore we ari we waje gutera icyuma uyu munyerondo, ndetse ari nabyo byaje guhita bimuviramo urupfu, ako kanya ahita hasiga ubuzima. Uko bikomeje gutangazwa na bamwe mu baturage baturanye n'uyu muryango wari uri mu makimbirane ubwo bajyaga kubakiza, bakaba batangaza ko uyu mugabo Iradukunda Claude wari urimo ararwana n'uyu mudamu we Marie Rose, uyu mugabo agafata umwanzuro wo gutera iki cyuma wari uje kubatabara, akwiye guhanirwa iki cyaha yakoze ndetse bakamuhana by'intangarugero, kuko ibi yakoze ari ubugome bw'indengakamere nk'uko bakomeje babitangaza. Ngo bakimara kumva uyu muryango urimo urarwana uri mu makimbirane, abaturage baturanye n'uyu muryango nabo bakaba baraje gutabara. Bakimara kuhagera rero nibwo basanze uyu munyerondo bamaze kumutera icyuma ndetse yamaze no gushiramo umwuka nk'uko bakomeje kugenda babigarukaho. Gusa uyu mugabo akimara gukora aya mahano ngo akaba yarihishe, ariko mu by'ukuri birangira aje kuba yafatwa. Bakaba batangaje ko uyu muryango usanzwe uhora mu makimbirane adashira, kuko buri gihe usanga abahora baryana. Iradukunda Claude ndetse n'umugore we Marie Rose ubwo rero barwanaga, bakaba baraje gukizwa n'aba banyerondo, bikarangira uyu munyerondo aje kuba yasiga ubuzima muri iyi mirwano y'uyu umugore ndetse n'uyu umugabo we. Ibi bikaba ari ibintu byababaje abaturage benshi hano muri kano karere ka Gatsibo ubwo uyu munyerondo yapfaga, ndetse bakaba basaba ubuyobozi gukurikirana iki kibazo kugira ngo uyu mugabo aze kuba yakoherezwa mu butabera, ubundi akatirwe ahanirwe iki cyaha cy'indengakamere yaje kuba yakora. Umwe mu batuye muri ako gace yabwiye igitangazamakuru ko abanyerondo bataraba umwuga bumvise uyu mugabo n'umugore barwana,
rwabuze gica rero kubera amakimbirane basanzwe bafitanye mu rugo, baraza baje gutabara uyu munyerondo rero birangira ahasize ubuzima, aho yagize ati bararwanye abanyerondo baraza barabakiza, bamaze kugenda umugabo arongera afata umugore aradukira arakubita, nabwo irondo rije gukiza umugabo asohora uwo muhoro ngo aje kubatema, noneho barirukanka, umwe muri abo banyerondo aba yihishe ahantu ntiyajya kure kugira ngo arebe umutekano wabo bari kurwana. Wa mugabo aba abonye aho yihishe hafi aho ngaho, rero uwo mugabo nibwo yahise amwadukira ahita amuteragura ibyuma, ndetse abaturage bakaba bababajwe n'ubugome bw'indengakamere uyu Jean Claude yaje kuba yakora, dore ko akimara kumuteragura ibi byuma ngo yaje guhita ahasiga ubuzima. Nk'uko amakuru rero abitangaza bikaba bivugwa ko uyu mugabo icyuma ngo yahise akimukubita mu mutima, ako kanya rero ahita agwa aho ngaho. Umukuru w'umudugudu wa Nyagisozi Nsanzimana Bernard yahamije aya makuru, avuga ko uyu mugabo nyuma y'ibyabaye yahise yijyana ku murenge kujya kwirega. Gusa andi makuru twari dufite nuko ngo uyu mugabo yari yabanje kwihishaho, ariko mu kubona ko kwihisha kwe ntacyo biri buze kumufasha, aribwo yahise yijyana ku murenge. Uyu mukuru w'umudugudu akaba yagize ati barwaniye hanze aho bacuruza inzoga z'inzaga, umugabo ahita amunaga mu nzu, bw'irondo riba riratabaye kubera umugore yari yavugije induru, rihageze barabakiza. Umugore yahise acika arirukanka, maze umugabo ahindukirana umwe mu banyerondo bari baraho, kuko bari bazi ko byarangiye, maze asohokana icyuma agitera mu mutima w'umunyerondo, aribwo rero uyu munyerondo yahise ahasiga ubuzima. Yakomeje agira ati ariko twahise tubikurikirana, tuvugana nawe tuza kumenya ko yigejeje ku murenge, ubu akaba yaje kuba yatabwa muri yombi. Uyu muyobozi w'umudugudu akomeza avuga ko uyu muryango usanzwe ubana mu makimbirane, asaba abaturage umudugudu ayobora kuyirinda, ahubwo bakimakaza kubana mu mahoro. Uyu mugabo ukurikiranyweho kwica umunyerondo yamaze gutabwa muri yombi, nk'uko amakuru yakomeje kugenda abigarukaho, ndetse binababaza benshi by'umwihariko abaturanyi b'uyu muryango. Mu gihe nyakwigendera we yashyinguwe kuri iki cyumweru tariki ya 20 Ukwakira mwaka w'2024, ngo hongahera amakuru akomeje kugenda agarukaho muri kano karere ka Gatsibo, natwe tukaba twari tuje kugira ngo tugwe update z'aya amakuru. Uyu mugabo waje kwica umunyerondo aje kumukiza arimo ararwana n'umudamu we. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe rero kanda kuri sabone cyangwa subscribe, ntiwibagire gukanda ku nzogera kugira ngo nitujya dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu ba mbere. Inkuru zacu ugeze kurikirana 5 kuri 5, kurashya cyangwa se partage amakuru yasangiza inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwibagirwe gukora like, ujya hasi muri comment iwe wasiga igitekerezo cyawe, kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishimiretse n'ibintu nabyo binenga, kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tweza amakuru acukumburana mu buhanga, amakuru acukumburana mu bushishozi, ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kubana natwe rero, ciao ciao, bye bye, amakuru nakagaruka.